Abanyarwanda bagira ubwoba ku isi no mu ijuru nabaho. Ibi ntabwo ari gusa rwose, nta mugabo ugira ubwoba nk'uriya mbonye araruka. Singizi ihene. Ah, pa, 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 pa. Ariko nta mwete, ariko nta mwete. Ihene ngizi, ubu se agiye yiruka turuturumye ngo yabonye intare. Za forozane ntaziragera ahangaha. Ahubwo saa zisize he? Ntazo ndabona. Ziraba, ibyo ari byo byose ziraza, ziraza rwose, ndabyizeye. Ariko si ibi ni ibiki wanywereye byinshi zizo ziragukoraho? Ziraza rwose, ziraza, njye ndabyizeye ko ziza ahubwo. Ibihugu by'inkwavu biramutse zibyo ntabwo chéri banjye biraje, ntugire ikibazo, zirate. Abakire bandusha kurya neza we, nagira ngo ni agiye kubirira zirate araviro ariroba. Nzagira imyaka 200 cyangwa 160 ninkomeza kurya neza bihambaye gutya. Birashobotse pe, ariko ibihaha byo mu nda ndumva bitangiye kubabuka. Ubundi igihe nzama nkomeje kubijya neza nkamara ni imyaka zize neza gaturutse washaka ibiti 86. Wagira ngo harimo sereki tutomate, sereki tutomate, harimo ibirungo, wagira ngo ni igufwa ry'inka bamenyemo. Abagabo bagufi barasaza ni ukubera ko baba bariye nabi, baba bariye nabi. Ubundi abagabo bagufi bariye neza imyaka n'igihe 6 bayigira, bayigira 6. Waravutse muri 75, ariko waba ufite 175, ntabwo wigeze waba torotome. Ngaho nimba barije torotome, turimo turafundura, gufundura mu Cyongereza we. Kadogoje kimwe mu bindi bododashwe. Barambwiye ngo iyo uriye ukojeje akaboko hasi ngo uba urimo kugaburira ngo iyi si agakubwa n'umuropo akagutwarira ibiryo byanjye. Ubu biri hano ngo akasha byagiye mu ibondo berema hatije aho ngaho nishaka umukondo kanjye. Isengeri ni ikingwira, sinzongera kurya cyane, ibi bitera ingaruka zo mu mubiri. Huhuhuhuhu. Huhuhu. Wagira ngo ndakwitewe. Reka mfate mu kagomba nzwashye. Kujya neza ntazacika inda, sinziyongera, nzajya ndira ku rugero. Mbega amatora, wagira ngo ni muri Yorudani. Abantu badakomoka baramara, mwiriwe neza. Ni karibu. Okay. Mwiriwe. Mwiriwe. Nari nzanye tuno dutungo twanyu. Mwiriwe. Mwiriwe. Ese burya mwari muragiranye? Reka reka da, oya, ngo tutamubona amaso. Rwose zi ndazidi nda nizo ntoya hariya hirya ngo yayazibuze. Rwose murampemba cyane. Ubu ziziritse aho hirya, ntacyo turaguhemba. Rwose kandi murampemba cyane rwose, dore nizo ntoya yari ngo yari yazibuze. Twavuye aca ibiti n'amabuye, iyi ngo yazibuze rwose. Ngwino ube wicaye ube uruhuka. Murakoze rwose. Tukurebere ibihembo. Yego rwose, ubundi sayizi ubwo. Aho ubufashije. Eh. Ushaka ibyo wica isari. Yego rwose. Nta mwete, aracyaryamye. Se nta buryo bose, nta mwete, araryamye. Aracyaryamye. Ariko akanakumira ntamwe, ibiryo byari biri mu nkono biri. Baba we, niko se Firate, ubu kuva twaswezwerana nawe, ubu wari wabona agiye mu nkono yawe ngo ndakoze muri ntoki koko? Firate, ubwo si ubwo waba ugiye kunyambika? Baba we, baba we. None se ibi ni ibiki? Tuvuge ko hari ubirya se, ko Fiyete yigendeye mu mujyi akaba atakiri hano, ninde wabiriye? Firate, reka nkubwize ukuri, buriya urebye no mu myenge yose y'inzu, kuva twaswezwerana nawe, tugaswezwerana pe n'imbere y'Imana, wari wabona nakoze mu nkono? Jyewe ndiha, ntabwo njya niha muri mu nkono. Reka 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 reka. Ndakagabuye kandi. Ntamwe, ibintu usigaye wikora, dore Fiyete yarigendeye kubera amafuti yawe. Ureka nze nkwereke. Reka, imbeba nazo ziragatsindwa, zishobora kuba zanabiriye. N'izo mbeba nazo uzivane muri ze byizane uzibaze. Arakomeye, reka nigende.